izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Shalom. Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya 29 kwezi kwa 11 2023. Turahimbaza abatagatifu Saturnini, Iriminata na Rozata. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6, umutwe wa 13 kugeza ku 14, 16 kugeza ku 17, na 23 kugeza ku 28. Muri iyo minsi umwami wa Ritazari akora umunsi mukuru ukomeye, azimanira abatware be bageraga ku 1000 maze amuhera divayi imbere yabo ngo amare gusoma kuri divayi. Umwami wa Ritazari ategeka kuzana ibikombe bya zahabu n'ibya feza se Nebukadenetsari yari yarasohoye mu ngoro y'i Yerusalemu kugira ngo abinyweshe we n'abatware be hamwe n'inshorekeze n'abaririmbyikazi be. Nuko bazana ibyo bikombe bya zahabu n'ibya feza byasohoye mu ngoro y'Imana i Yerusalemu, maze umwami n'abatware be inshorekeze n'abaririmbyikazi be babinyweramo. Nuko banywa divayi ari nako basingiza ibigirwamana bikozwe muri zahabu no muri feza, mu muringa no mu cyuma, mu biti no mu mabuye. Bavandimwe, ubusinzi ni kimwe mu byaha bikomeye kandi bikorwa cyane. Kunywa, ugasinda, ugata ubwenge, ukavuga ibiteye isoni, ukavuga ibyo utatinyuka kuvuga utanyoye inzoga, ugakora ibyo utatinyuka gukora utanyoye inzoga, ugacumura kandi ukibagirwa uburiwe. Mutekereze, umuntu ni umwami, umuntu afite ubutunzi, umuntu afite ububasha, ariko akoze ibyangwa n'Imana. Kubera iki? Kubera inzoga. Nagiye mpura n'abantu bamwe na bamwe banywa inzoga, bamara gusinduruka zibashizemo akavuga ati ndicuza. Ariko kugira ngo afate icyemezo cyo kureka inzoga bikamunanira. Muvandimwe, niba uri muri abo badashobora kurara batanyoye, reba Nyagasani agukize. Yesu arakiza, Imana irakiza. Kuko iyo ukoreshwa n'inzoga hari ibyo ukora bidakorwa, wicuza bidagishobotse kubigarura. Nguko rero uko zakoresheje uyu muhungu wa Nebukadenetsari, akanywera mu bikombe bitagatifu akabyanduza, ndetse ngo ari kumwe n'inshorekeze n'abaririmbyikazi be. Nuko banywa divayi ariko basingiza ibigirwamana, bata ubwenge, batibara. Nibyo bita mu Kinyarwanda gutibara. Hari igihe shitani dutesha ibara, shitani igatuma utibara, utibaba. Imana ikugirire neza. Ako kanya hatunguka intoki z'ikiganza cy'umuntu zitangira kwandika ku rukuta rw'ingoro y'umwami ahagana inyuma y'ikinyarumuri. Umwami arabukwa igikonjo cy'ikiganza cyariho cyandika. Ubwo umwami ahinduka ukundi, ibitekerezo bye bimutera guhagarika umutima, intanu ze ziratatana n'amavi ye atangira gukocagurana. Nuko bazana Daniyeli imbere y'umwami ngo ahagire. Umwami aramubwira ati mbese ni wowe Daniyeli wo mu bantu umwami Data yazanye bunyago abakuye mu gihugu cya Yuda? Numvise bavuga ko utuyemo n'umwuka w'Imana kandi wifitemo urumuri, ubwenge n'ubuhanga budasanzwe. Iyo umuntu rero amaze guseba umuntu amaze guseba yibuka Imana. Uyu mwami amaze guseba, amaze kugera ahantu shitani
iramurekuye imana yayitaje kera yibuka ko hari umwana w'umuyahudi uri mu nzu y'ubwami Danieli atangira kuvuga ati numvise ko urya bijya abantu bakana imana ariko iyo byabakomeranye bahamagara abantu b'imana ngwino dusengere twapfushije ngwino twigishe twapfushije ngwino tugirire gutya na gutyo udusengere turababaye turi mu bigeragezo hari ahantu umuntu wese yibuka imana byanze bikunze hari iki abantu bamubuhamya akambwira ati yesi nari gisenga ariko nageze mu kibazo amasengesho yose nagera mvuga kera yose aragaruka nawe rero atumizaho Daniel ati numvise bavuga ko turimo n'umwuka w'Imana numvise rero bavuga ko ushobora gutanga ibisobanuro no guhishurira amayobora niba ushobora gusoma inyandiko no kumenyesha ikisobanura uzambike imihemba n'umukufi wa zahabu mu ijosi kandi ube mu bantu batatu b'ingenzi mu gihugu Daniel abwira umwami ati ayo maturo yigumanire cyangwa se uyihera abandi ntabwo ariyo nkorera muvandimwe gukora imana biduha ubwigenge umuntu ntakorera ibihembo umuntu ntakorera udufaranga umuntu ntakorere gushimwa n'abantu umuntu ntakorere kugaragara kuko ibyo byose ni bike ni bito kubijyanishije no kumenya imana namara ku bwanjye iriya nyandiko ndayisomera umwami kandi mumenyeshe n'ikisobanuro uwo ni Daniel wirase kuri nyagasani nyirijuru utumiza ibikombe byo mu ngoro ye maze wowe n'abatware bawe n'inshoreke zawe n'abaririmbyikazi bawe mubinywesha divine musingiza ibigirwamana bikozwe muri zahabu no muri feza mu muringa no mu cyuma mu biti no mu mabuye kandi ibyo bigirwamana bitabona bitumva ibyumve nibyo cyangwa ngo bigire icyo bimenye nyamara ntiwahaye ikuza imana ibumbatiye ubugingo bwawe mu biganza byayo ikagenga n'amayira yawe yose niyo rero yohereje cya kiganza cyandika ubwacyo inyandiko icyo cyanditse nibi mene mene tekeri parisini dore rero cyamagambo asobanura mene imana yabaye imyaka yabaze imyaka maze ku ngoma maze irayisoza Tekeri wapimwe ku munzano maze uburemere bwawe bugaragaza kudashyitse Parisini igihugu cyawe cyagabanyijwemo kabiri gihabwa abamedi n'abaperisi ngizo rero ingaruka z'icyaha umuntu aracumura akaryoherwa yahanwa akicuza bitagishobotse muvandimwe ntuzasuzugura imana ntuzumve ko wayiruta wayisumba arutuguru kurango rusumba ijosi turazirikana indirimbo yo muri Daniel 3 ibiremwa byose nibirate imana iteka ryose ivanjili ntagatifu yo turesanga kwa Luka umutwe wa 21 umurongo wa 12 kugeza kuri 19 muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ibyihindukira rye arababwira ati bazabafata babatoteze babace mu masengero babaruhe mu buroko bazabajyana imbere y'abami n'abatware babaziza izina ryanjye ibyo bizatuma mumbera abagabo muzirinde guhagarika umutima mwibaza uko muzirigura kuko ubwanjye nzabaha imvugo n'ubuhanga abanzi banyu batazashobora kurwanya cyangwa kuvuguruza bafandimwe ibigeragezo biradutegereje hari iyo umuntu asenga yahora n'ikigeragezo akanyava ngo ariko mana ngo ukuntu nsenga mva nawe ubwo ni ubujije nese ko usenga bizakubuza kugeragezwa ngo ariko mana ngo dore ngo ndihana nasibye kurya nagize gutya na gutya ukabara ibyo wakoreye imana nkaho mwacuruje uri umucuruzi uri umucancuro hari abantu basenga nk'abacancuro ntabwo imana iduha ngo tugure iduha ku buntu bwayo ibyo yaduhaye rero ishobora kubyisubiza kandi ifite uburenganzira bwo kwemera ko n'ibigeragezo bitugeraho kugira ngo bigire icyo bitwigisha Yesu yaduteguje ntihazagire uvuga ngo ariko mana kubera iki oya
ahubwo uzavuga uti ni irihe somo nyagasani ushaka kumvana muri iki kigeragezo. Kuko ubwanjye nzabaha imvugo n'ubuhanga. Yesu atubwiye ko tuzamubera abagabo ntituzahagarika umutima twibaza uko tuziregura, azatuba hafi, azaduherekeza kandi ngo abanzi banyu imvugo yanyu ntibazashobora kuyumva cyangwa kwirwanya cyangwa kubavuguruza. Ndetse muzatangwa n'ababyeyi n'abo muva indi mwe na bene wanyu n'inshuti zanyu bazicisha benshi muri mwe kandi muzangwara bose muzira izina ryanjye. Nyamara mumenye ko nta gasatsi ko ku mutwe wanyu kazagira icyo kaba. Ubwiyumanganye bwanyu niho muzarokora ubuzima bwanyu. Bavandimwe, turashinganye, dufite ubwishingizi ngo n'agasatsi kacu kose karabaze. Uririnde kugira ukoraho uhutaza kuko uzabibazwa. Uririnde kuko buri kiremwa cyose Imana yahanze igifite icyubahiro. Rero none uyo wemera Imana wo ubufite none ukindi kimenyetso kirenzeho kuko Imana yaragukunze nawe urayikunda urayikundira uri umwana wayo uri inshuti magara yayo uzagukoraho azabibazwa. Mureke rero twizere iyo Mana tuyiringire kandi tumenye ko ibyo tunyuramo byose nuko ntacyo bizadutwara. Ngo nunyura no mu muriro uzashya, nunyura no mu mazi ntuzarohama, nuca mu zuba bikaze ntacyo rizagutwara, nunyura mu mvura ntacyo uzaba, uzanyerera uhaguruke kuko uhagarikiwe n'Imana. Imana rero ibane nawe, ikube hafi kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.